Nk'ibi bintu rero bitandatu bishobora kukubwira kurimo kudatinga umuntu uzakubabaza ubuzima bwawe bwose nuramuka ukoze ikosa ryo kwemera mu kabana. Cya mbere, iteka ryose aba yumva ari we wa mbere uri mukuri. Iyo mugiranye ikibazo mugatongana, wabashaka ingingo iyo ariyo yose we yamurengera gusa abasa n'uwiregura aho kugira ngo ashake ikibazo gihari ngo abari cyo byibura mwakwigaho umugishakira umuntu. Unyumve neza ahangaha, ntabwo mvuze ko gutongana cyangwa se kwamwagiye byo mutumvikana muri relationship yanyu aricyo kigaragaza ko umuntu muri kumwe atumutakabaye muri kumwe. No, ntagari icyo gutongana sometime ni sawa, kubera ko bituma ko buri wese arushaho kumenya mugenzi we neza, yewe nibyo adakunda ukabasha kubigendera kuretse ko iyo bikabije nabwo basenya burundu. Ubundi yakabaye ari wowe nawe mufatanyije mwese mushaka igisubizo cy'ikibazo, ariko mwebwe ahubwo burumwe abahanganye n'undi. Urugero, wenda uvuze nk'ikintu kitagenda neza hagati yanyu, wakimubwira ukabifata nk'uko mwataka nawe akiregura rera gushinza ayandi makosa, nawe ukidefanda gutyo gutyo, ibyanyu ntanu byaba birimo kwerekera habe na hatoya rwose, ahubwo mushaka mwabivamo cyase mukabyihorera kuko ntaho muri kwerekera. Icya kabiri rero, kimenyetso cya kabiri nshaka ukubwira ukagenzura neza ukambwira niba ukibona kuri mugenzi wawe muri relationship, arakumanipira atuma wiyumva nk'umusazi. Uko kuba witwaye uko witwaye nyuma yo kukosereza, urugero wenda mwasohokanye muri kumwe n'inshuti zanyu cyangwa se wenda muri mu kiciro runaka, ugiye kuri toilette ugarutse noneho sanze arimo kuvugisha undi mukobwa mu buryo budasanzwe kandi ubona yuko ashobora kuba ameze nk'uwo urimo kumutereta. Mwajya mu rwayi mubaza akaba arisajije cyane ati hey guys, ukabona we yabigize intambara cyane ati namuvugishaga bisanzwe, ntago wizeye ku buryo nshobora kuba navugisha undi mukobwa wese ukabagira ubwoba. Reka sha, none uretse wowe nta undi mukobwa nemeye kuba navugisha. Urumva aragucanga ku buryo utangira kwibaza niba koko ibyo wabonye ari ukuri cyangwa se niba ari urimo gukomeza ibintu. Wowe ubwawe wabibonye wasanze ari umeze nk'urimo kwaka nimero undi mukobwa cyangwa se mu gusubira undi mukobwa mugenzi wawe, ariko wese aguhindura umusazi neza hahandi wose gara wumva ari wowe utari tayari neza, ahubwo kumva ni wowe ahubwo ushobora kuba no mu makosa. Reka shobora no kuvuga nawe muri nko mu ruhame cyangwa se wenda murimo muraganira akagusebya mu bandi akatangira wenda wavuga ati urabona ya guys murabona ko yarabyibushye cyane rwose ati ntago nkibasha kumutera durasiga ngaya n'inzovu, ibyo bikakubabaza ariko wabimubwira ugasanga barimo arakubwira ati ibyo byari joke nivugiraga, ariko se wowe ntakugira brage kuki ibintu byose wabigize intambara bite bya wundi. Iyo avuze gutyo rero bituma witekereza ugasanga wowe ugahita wumva hari wowe wamugana ushobora kuba uri sensitive, kumva hari wamugana ari wowe urimo uri igifura kuko nkuko bivuga urakazwa n'ubusa, ariko guhindura buri kanya akaguhindura nk'umusazi neza burundu. Ikimenyetso rero cya gatatu, buri kimwe cyose kibaye hagati yanyu iteka amakosa ari ayawe. Icyo ari cyo cyose cyaba hagati yanyu iteka usanga amakosa ari ayawe. Ikintu kizakubwira ko urimo kudatinga umusore macuwa kabisa utari umwana ufite responsibility, yiyemera ikosa rye ndetse niyo yarikoza abyemera nta ntambara ibayeho. Umusore muhana gahunda wakererwaho iminota itanu ati nyine watinze nigira mu zindi gahunda, ubu ndi kumwe n'abajama banjye hano mu kabari. Ibaze umusore muzima wazakubwira ati sweetheart watinze abashuti babarampamagaye amakosa ndayemera, wenda no nakabaye nategerejeho gatoya cyangwa se mbere yo kubemerera nkaba nabanje wenda nkakubaza nibukije cyase wenda gahunda ya musoshori baby. Ariko umuntu wa fake rwose muri relationship we nta kosa ajya yibonaho niri na rito, aragukosereza wabimubwira akakurusha gutomboka ndetse akakurusha n'amahane. Niba umutipe mukundana rukwameze ndagira nkubwire ngo nicyo gihe ngo utekereze ku mubano wanyu aho bizakuvuna cyane, kandi ukutinda mu rukundo rumeze uko nguko niko uzatinda kubabara kandi no gukomeza kwihangana ngo wenda umuntu aje azahinduka, nibwo nyuma uzasanga bikugwe kuba bisohokamo. Tekereza neza kuri ibi bintu. Kimenyetso rero cya kane kizakubwira ko wibeshye ku muntu muri kumwe, iteka ryose usanga gushyira hasi. My friends, ni umuntu utagushyigikira mu byo ukora by'akazi kawe ntacyo bimubwiye habe na gato. Uzatungurwa no kumva kubajije ati uyu munsi ntago ujya ku kazi. Ni umuntu utagushyigikira mu byo ukora habe na gato by'akazi kawe ntacyo bimubwiye. Ntuzatungurwe yewe no kumva kubwiye ati ya uyu munsi ntago ujya mu kazi. Ntumurenganye n'ubwo abayibuka ko ari off day yawe. Ibyo yamenya ntabyo yamenya n'umugore rwose. Umubwira ko kazi bakongereho ibihumbi 30 kumushahara nawe ati okay. ibihumbi 30 gusa ni wo bwagusajije kwera ibintu ako kagene bwakomejeje amababa. Arakuvanga ku buryo kubwira ikintu kibaza se arashimye cyangwa aragaye.
akwereka cyangwa akagerageza kukwereka ko uri umunyamahirwe watomboye kuba uri kumwe nawe, kuko wowe nta bikorwa byahatari ufite birenze, ahubwo uriraki kuba we yarakwemeye, yaragukunze umeze uko nguko no mushahara mutoya ufite utarenze cyane nk'abandi bakobwa. Hari ikintu bita proximity nshaka gusobanurira ho gatoya byibura. Guhora iteka uri kumwe n'uwo muntu uhora kubwira ibintu nk'ibyo ngibyo bigushyira hasi, bigeraho bikakwinjiramo, ha handi ntutinda no kubyizera nk'ukuri koko, handi nawe utangira kwireba ukajya ubona wisuzuguye, ukumva urigaye, ukumva mutandukanye, nta n'undi mugabo ushobora kuba abona, nta n'undi musore wakwemera wakwihanganira, kuko deja we yatumye wibonamo nk'ikibazo. Wa iki kintu noneho cya gatanu sasa no cyo ucyumve kandi ucyumve kabiri noneho rwose. Kuganira nawe biba bimeze nko guhagarara ku bishishwa by'amagi, ni ukwigengesera cyane, ukabanza gutekereza cyane ku ijambo ugiye gukoresha mbere ikibazo cyari uko we akwitwaraho, noneho ubu ngubu we ni uko weho witwara iyo muri kumwe. Hahandi udashobora kuba weho mukavugana ufunze umwuka ngo utagira ijambo uvuga rigucika, ukarivuga rikamusembura, none intambara ikarota, kabone n'ubwo icyo kintu waba uvuze ari ukuri we kiramurakaza bikarangira n'ubundi rwose abye imbabazi. Kuko wibuke ko iteka ari wowe uhora mu makosa, niba ari kumukunzi wawe ameze ntago mwakabaye mukiri kumwe, niba ari kumukunzi wameze rwose mwakabaye mukiri kumwe. Icya gatandatu noneho rero ari nacyo ngiye gusorezaho, ari nacyo kibyica byose, ibyo byose rero mupfa nta na kimwe abikoraho. Ibyo udakunda kuri we azi neza kubimwiyama buri munsi, ntashobora kubikosora habe nakana gato. Relationship, urukundo rusaba gukosora amakosa kandi ku mpande zombi, wowe nureke ibyo akubuza ariko wowe ibyo umubuza akabikomeza, aho rwose ngira ngo urimo kwangiza igihe cyane, uri kwangiza igihe aho urimo kwangiza igihe cyane, kuko nta kintu byazakugezaho. Karite ya mbere ugomba gushaka ku mugabo cyangwa ku mugore cyangwa se ko wifuza ko mwaza rwubakana, ni umuntu witeguye gukosora amakosa, ukwereka koko urwo rukundo nawe yifuza ko hari aho rugana, cyakwereka ko hari icyo nawe arubonamo ko ari urw'umumaro cyangwa se ari cyo rumumariye. Ushaka bivamo rero bitaragusigira umutima ukomeretse cyane, bitari ibyo tuzahura ubutaho mbaza uko wakwikuramo uwo muntu. Erega benshi muri mwe ndabizi ko muri mu nkundo zidafite icyerekezo, ibyanyu n'induru namarira gusa, ntugutonga n'intonganya, ariko byakonaniye kubireka kubera ubwoba gusa w'uhora ufite bwo kubaho wenyine nta mukunzi. Nago wanywa uburozi ubizi neza ngo nuko gusa ufite inyota.